ndagira ngo rero comrade ari maze umwanya mvuga nawe nguhe umwanya ukore commentaire kuri icyo kintu mu by'ukuri utubwire uko ubyumva utubwire uko dukwiye kubyitwaramo n'uruhare rwacu ariko turifuza ko abanyarwanda bazirikana Tom bagahaguruka turifuza ko umuryango uhaguruka tukawujya inyuma ibyo byo kubabeshya beshya ngo turamurekura ntimusakuze ntimuvuge na abana be n'umugore bibuka ko nakabarebe yabibeshye Tom akamubwira ngo uramenye ngo ntuzahunge yagira ngo nkabiri aribyo bizamubaho rero uyu munsi wakora gutabariza Tom ejo ukazicuza nta kindi twakora uyu munsi sibyo kumutabariza mu buryo bushoboka ubwo ari bwo bwose uwo ni wo musanzu tugomba kumuha kandi biroroshye kuruta ibyo Tom twebwe yadukoreye nk'abantu Comrade Ali karibu ijambo ni ryawe Urakoze cyane Maître Rusagara. Ntangira ntaravuga ku cyo mvuga icyo ari cyo cyose. Ndashaka ngo nsobanure kuki ikiganiro nk'iki kibaho. Kuko urebye muri comments zirimo kuba hari abarimo kuvuga ngo ni amabandi bavuye Nyakipfara bashonje bagira ibiki ngo bakore iki ngo none ngo reka bimubeho biteye agahinda kubona umuntu w'umunyarwanda urimo guharanira impinduka mu gihugu ashobora kutavuganira undi munyarwanda urimo kurengana aho niho urunyarwanda rizatandukanira n'abandi bantu abo ari bo bose umunyarwanda uwo ari we wese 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 uwo ari we wese mu gihe arengana tugomba kumuvugira kandi tukamuvugira babyita twemye nta mususu nta n'ipfunwe nta n'iki niyo mpamvu mubona duhaguruka tukamagana Kagame mu gihe abashaka kuvuga ngo impunzi z'abanyarwanda ziri muri mashyamba ya Kongo ngo ni interahamwe ngo basize bice bagize ibiki turabyamagana niyo mpamvu mubona twamagana Kagame yari umunyarwanda n'umwe ari we wese ashaka gushyiraho icyo cyasha cyane cyane bagenzi bacu inavuga nk'umututsi b'abahutu ibyo barega ngomba kuvuga no sigaho ntabwo ari byo umuntu wese ari innocent until proven guilty iki kibazo cy'abanyarwanda kwitwarara nk'uko Kagame asha yitwara ku banyarwanda aba ari bo bose kigomba guhagarara iba dushaka u Rwanda rushya twifuza ndashaka icyo kintu gisobanure abantu bacyumve maze kuvuga ibyo rero Comrade Rusagara ngushimire cyane kuko wateguye kino kiganiro na nibyo maze kutugezaho nge byamfashe ku mutima kuko nkuko wabivuze n'abadukurikiye babyumve twabidufata ku mutima kuko aba ni n'urugendo rwacu niyo mateka yacu niyo mvuga twebwe ndavuga twavukiye mu mahanga twagiye kugira ubwenge tukisanga twitwa impunzi twitwa akanyarwanda nk'uko bagenzi bacu ubu ngubu barimo kubibaho bari muri Congo niyo mpamvu tubirwanya rero niyo mpamvu tutakwifuza yuko umunyarwanda uwo ari we wese nubwo yaba hari ibyo yahemutse ntumutware nk'umujyaginge cyangwa umutware nk'uko badutwaye ko natwe badutwaraga ngo turi abana b'inyenzi ngo turi abana b'abatware ngo twahemukiye abandi ibi bintu bigomba gucika ndasaba ngo ntangire kino kiganiro amini ibitekerezo byanjye gutanga mbwira abantu babyumve kandi bamenye ngo nta pfunwe na rimwe nge nshobora kugira iyo mvugana n'umunyarwanda uwo ari we wese haba imbere ya Kagame ushaka ngo abanyarwanda bamwe bitwe ngo ni babi cyane haba imbere y'abandi bari muri opposition cyangwa bari hanze ahangaha bashaka ngo umuntu avuge ibyo bumva bashaka kwifuza bambabarire njye ntabwo ari cyo cyanzanye naje kuvuga kurwana akarengane akariko kose buri gihe ndabivuga ntacyo Kagame njye yari yankora ariko iyo agikoze umunyarwanda wundi nanjye abakinkoze injustice anywhere is injustice to everywhere injustice ku muntu uwo ari we wese ni injustice to everyone niyo principle numva niyo mpamvu mpaguruka nkakora iki nkakora bino bintu nkaharanira bino bintu maze kuvuga ibyo rero Maître Rusagara kuko hari comment nagiye mbona zigiye zitambuka
ndashaka ngo mbe kiriya n'abantu basobanukirwe impamvu tuba dukora ibiganiro nk'ibi ngibi, kandi ntabwo ari ibi gusa, tuzaza tuvuge n'abandi batari bataturutse muri Uganda bari mu Rwanda n'abandi b'abahutu barimo kurengana, tuzabavugira kandi dusanzwe tunabavugira. Icyo nshaka kuvuga rero, ndashaka ngo mbere na mbere mbone uyu mwanya kuko wavuze abantu ngenzi bari inshuti zanjye ariko bamaze kwitaba inama Imana muri runo rugamba. Uwa mbere ni Majoro Bitamazire, njye namumenye ari ushinzwe, we na Kayitare ni bo bashinzwe kudimobilizinga cyangwa ku debriefinga, gusubiza abasirikare babaga ba Obote babaga bashaka ngo basubize mu gisirikare cya NRA ahantu wumvise ejo bundi twavugaga hitwa Kiburara muri Ibanda ku mupaka wa Kamwenge. So niho namumenyeye akiri captain, hanyuma aza kuza no kuba majoro. Yari umugabo w'ingenzi cyane, witonda cyane, ugira ibiki, nawe wagiye muri icyo gisirikare cya NRA cya NRA M7 kubera yuko yakuriye Ruwero bimusanga mu ishyamba, isanga yabaye n'iki na za ngaruka tuvuga za 2022, aho abanyarwanda benshi b'abasore bisanze bajya muri icyo gisirikare. So mbona n'umwanya wo kwibuka Meja Bitamazire, mwunamire n'abandi bari hamwe nawe, bari hamwe na Tom, muri uvuga ngo benshi baragiye batanu bararokoka. Ni Muhammad Kanyabujinja, nawe wari nk'umuvandimwe wacu, mukuru wacu, nawe turamwibuka. Hari undi witwa Aziz Nyabirungu, we nakuze mubona nka mukuru wanjye, nawe nyine yagendeye muri abo ngabo baguye bari hamwe muri iyo unit yarimo yari yowe na Bitamazire. Of course na Vedaste Kayitare intare batinya, nawe wamuvuzeho, ni right time yo kugira ngo twibuke bano bantu, kuko bari abantu iyo bari kuba bakiriho wenda karakta zabo uko zari zimeze baba barahagurutse bakavuga, ntabwo bameze nka bakabarebe bahindutse abantu bacuruza umuntu umwe gusa, personality cult. Maze kuvuga ibyo rero, urakoze cyane ko ejo narabivuze in passing yuko yarokotse n'abantu bangahe, wakagenda akanyura agasimbuka akagera akanyura Tanzania akaza aho kugira ngo agumize ahunge agasanga abandi. Icyo nibyo ni ibigwi, ibyo ni ibigwi y'umusirikare arokotse ariko akaza kugaruka mu unity ye, ubundi bamuha za medo cyangwa wadi hano muri UK wagereje gutabara bagenzi be, babaha ibyo bita Victory Cross, barahari abageze ku gutabara bagenzi babo babaha Victory Cross. Ariko igihe uvuga ibigwi yagiye agira General Frank Rusagara rero, we biri very clear, we nyine yatangiye ranu, yari afite akazi keza muri Kenya arakareka aza kugira ngo batangire jyane yabo yo kureba ngo nabo bagiye gusubira mu gihugu. Mu byo yakoraga muri wavuze yakoraga muri Ministry of Defense muri Uganda, niwe wari OC budget, overall OC budget wa NRA, muri bakorana bugufi na minister wa defense ari we ushinzwe budget. Muri ako kazi uko bapanze ibintu byabo byo kugira ingenzi yuko ari wari ushinzwe no kureba bano basore bakoraga, kandi benshi bari abanyarwanda kuko abanyarwanda mu by'ukuri baragerageje bariga, nabyo Rusagaranye mwemerera mu kuba yarabaye role model, kuko nibo mu ba mbere b'impunzi bona n'abari bakuru be gatoya bamazimaka babanje kujya muri université, ni inspiring n'abandi ko bashobora kujya muri université bakiga ibintu bizima, hence uko babigize. Ariko no kuguma afata abandi ku kaboko, afata abanyarwanda bose ku kaboko, n'aba bamuyamukiye ikimenyimenyi yagiye bafata akaboko, benshi baba batararanje n'urwo rugamba, nk'uwo ntuza Jules Rutaremara yari kunanirwa baramwirukanye cyangwa se akagera n'ibyaba, ariko aramwiyegereza amuhindura escort we. Uwo Kayitare wagiye nawe kumugambanira nawe yaramwiyegereje. Igisetsa
itangaje Comrade Nancy Rusagara ni ukubona abantu be yasangiye akabi na keza baramugambaniye ariko umushoferi ya wenda yasanze mu Rwanda Sergeant Kabayija wamujoininze nyuma we akanga kugambanira cyangwa gutatira icyo gihango cy'umuntu bakoranye ni ikintu gikomeye cyane kuko yaraziko nta cyaha yakoze ariko bangaba barabwiye bati mukora ibi turabahemba ibi ngibi mpemuke ndamuke mu gihe Kamili Karege bamwirukanaga mu gisirikare kuko yari yatwaye umwana wa general wa General Fred Rwigema umuhungu we kumwereka aho yarashinzwe igako abandi badoginze banze kwegera kare Kamili Karege ni bake bamwegereye ariko Frank yaramwimbresinze agumana nawe Frank Rusagara ajya kubanza kujya mu bibazo afungwa General Frank Rusagara naho baje gufatira Rwigara mu 2006 bamufata bamuziza iki bari mu kiriyo barimo guhamba umuntu umwe w'umukada wari ukomeye cyane umuntu wari ukomeye cyane mu bantu ba FPL we na kaka wari umaze kuritaringa ku bukuru bw'ingabo wari member wa parliament by then we Frank ari ushinzwe iryo shuri rya Nyakinama waritangije batisigaho ntabwo ushobora kuza gufata umuntu gutera akajagari mu bantu bari mu kiriyo bari muri prosesi yo guhamba ibyo barabimureze ku bantu bamwe yafashije kugira ngo baze no muri posti z'u Rwanda barimo uriya mere wari wigeze kuba umukuru wa polisi nawe aramwicaza arambwira ati no nkawe arimo kumusuzugura ariko ibyo ntabwo yabitwaye personal arabyihanganira basa barabaholdinga uziko babafunze barangije biza kuvamo ntabwo yari akaye ngo nawe avuga ati you know what ibikambireke ariko bamushyize gatebe of course arangije aza hano muri UK njaje hano muri UK twarahuye General Frank Rusagara nubwo namubazaga kuko bose nahuraga nabo nkababaza kuki mwayobye kuki ibintu byagenze bitya kuko FPL twari tuzi nibyo twatekerezaga byose byaratamye bibindi ariko ndamubaza ndibuka ijambo yambwiye yarambwiye yarandebye aranyitegereza urumva ni ikibazo kiba gikomeye cyane arandeba aranyitegereza arambwira ati ntabwo nabisobanura neza ariko nyine nuko byagenze nawe hagati aho ngaho nibwo hari umoja wetu iba mubyibuka nibwo hari za umoja wetu bajya kugira bajya Kongo gufatanya ngo bararwanya na FDL muri 2009 nibwo yaje muri UK 2009 I think cyangwa se je nibwo nahuye na wenewe icyo yakoze despite ibyo byose bari bamugiriye gukikwereka yuko yari umuntu ukunda institution ya rimaze kuba UPDF RDF na nibyo bakoraga niwe wabonye abanyamakuru bagiye kwandika kuri ibyo bintu byo umoja wetu hanyuma Kagame akishima ngo byagenze bite bowe apanga ukuntu bohereza abantu Kagame yishimye nibwo yafunguraga hano militaratashi ku rori ya militaratashi niyo yubatse biriya bintu baratisha imbaraga yashyizemo gushaka amafaranga gushaka imfashanyo ya UK n'ahandi niyo yavuyemo biriya bintu ubona baratisha ngo u Rwanda nirwo batrainingiramo peacekeepers bafite iriya command and what ishuri rya Nyakinama ibyo byonyine bakabaye bavuga bati you know what iyo umuntu yarakoze ibi ngibi iba yanavuze n'ibi ngibi ariko hari byinshi yakoze assuming we yarabivuze hari byinshi yakoze reka tumureke ariko ntabwo bigeze babikora Maître Rusagara wavuze ku kintu cyerekeye umudamu we Christine Rusagara ajya kwitaba Imana of course kuko Rusagara yagize ibibazo twari twatangiye ihuriro nyarwanda abenshi barabataye abo muri embasano barabakora igibe barabahinduka mbese batangira kubatuma abantu bananiza of course nk'uko twe dutabara umunyarwanda wese
byabaye ngombwa yuko tuintervininga kugira ngo turebe kuko abana bari batoya tuintervininga tukamusura ariko nubwo ugasanga ntari comfortable ariko tumwereka yuko despite kuba twe turi muri opposition ariko at least hari aho tuva hamwe turaziranye kuva na kera ibitekerezo byanjye ntabwo bimwe gutuma tugira until twakoze uko dushoboye imana iradufasha anyura muri ubwo babare neza bukomeye n'umugabo warwaye nge nkeka yuko no bamaze kwatira n'umugabo we aribyo byatumye abanguka cyane hanyuma bamutwaye muri hospice bya bindi bavuze bya request baravuga ngo bamutware muri hospice kuko nyine yari yaramaze kuba tamino na kansa igize bamutwaye muri hospice aba hospice hano baragusaba abazi iyo abantu bari barwaye kansa bagusaba niki urimo gusaba ya request bavuze yanyuma request yawe ni iyihe aba hari request yuko ashaka bishobotse yavugana n'umugabo we ufunze doctor wa kansa umukuru wa kansa hano muri UK nuwa hospice bandikire ibaruha yaragigira kwa Kagame bamekinga shwa ngugeze kwa Kagame bamusaba yuko yavugana nawe kuri telefone gusa Kagame arayanga ntiyana basubiza abo ba doctor ba hano baratangaye ibintu bitangaje cyane just kumubwira ati bye bimeze bitya mbese the last words umuntu abwira mugenzi we ibyo bintu kubikora umuntu uzi ngo yari umukomerede yagize uruhare muri ibintu bya struggle uvuga umvuvuga byatumye ubona president cyangwa ukazi ukavuga ngo byagize bitya bwana bwa komerede Rusagara ni ibintu bigoranye cyane ni ibintu nyine nashobora kwimvisha ni ibintu by'ubunyamaswa ariko ni ibintu bibi cyane now kuri Tom rero hari ikindi kigoranye cyane Tom uretse no kubana na Kagame cyane n'abana be n'abana ba Kagame they were very close basa nk'abana bakuranye kumva rero abana nabo ubwabo bakatinga ngo kuko wenda tuvuge ngo se yabaye mubi n'abana ba Kagame bagakatinga nge simbyumva ntabwo ushobora kubyumva ko ngezi yuko hari ahantu iyo mukura ushobora gusanga wenda hari umuntu utumvikanye na mukuru wawe na murumuna wawe cyangwa se n'ababyeyi bawe ariko mwebwe abana muguma muri close mukavuga so ukoze neza rero kubuvuza uti n'abana ba Kagame nibabwire se ngo time irageze please rekura Tom urekure na General Frank iyi baragaragaje imbaraga warazigaragaje enough is enough barekure ni mu gihe yuko buri munyarwanda wese nabariya bagiye kubashinja by'amanyanga bashaka ngo bahemuke baramuke ndavuga ba Camille Karege ndavuga ba Jules Rutaremara ndavuga ba Kayitare ndavuga bande by the way Kayitare godfather w'umwana umwe wa Rusagara ureba ibintu by'u Rwanda yuko ari ibintu biteye isoni abo ngabo ndabasaba yuko nabo ba joininga uyu muranga turimo gutera iyi ntuza turimo gusaba yuko abantu bose baye movement ibavugira bakamekinga shwa ngo bararikuwe ntago tuzagira ngo Kagame gusa azerekura abantu kuko yategetswe n'ibihugu by'Iburaya UK akarekura abantu yategetswe n'ibihugu byo muri Amerika nibindi bihugu mfosinga ngo arekura abantu ariko akanga agafunga abanyarwanda cyane cyane abanyarwanda abaratisha ngo iyo bya habaye minsi kuravuga ngo nibo bahagaze genocide nibo bakoze ibi ngibi nibo bagize ibyo bintu abanyarwanda bagomba guhaguruka bakabyumva ariko nono square mbwira abantu ba FPL benshi barabizi bazi uruhare rw'abantu bantu babiri turimo kuvuga uyu munsi ntabwo ari bo wonyine bazi n'abandi bishwe iyo mudashoboye gutabara abantu ba FPL banyu mwasangiye akabi na keza mwahoze hamwe mu birunga mukicwa n'imbeho mukabikira mwanyuze hamwe muri mukagera bagasimbuka abandi bagasigarayo nimumbwire atari ukuvuga ngo bagenzi babo wenda bashobora kuba bareba bapfuye
hariho belief imwe ivuga ngo bashobora kuba barimo kubareba. Iyo bareba barumva batekereza iki? Ubu Rwigema aje bamubwira ngo what happened, what went wrong. Iyo bashobora kubona abo bantu bagira bagaruca bakarumira cyangwa bagaceceka bagahwihwisa huwisa, twirengagize ababahemukiye, ababagambaniye, bakoreshejwe kugira ngo babashinje ibyaha bidahari. Ntibambwire iyo badashobora kuramira abo ngabo cyangwa batabariza abo ngabo, bazatabariza undi Munyarwanda. Ngwijya kurisha ihera ku rugo, tugomba gutabariza abo ngaba mbere na mbere, hanyuma tukabona no gutabariza n'abandi Banyarwanda bashyizeho icyo cyasha cyo kuvuga ngo ni abajenosideri. Ufite icyaha ahanwe, uwakoze genocide ahanwe, ariko iyo kwita abanyarwanda abandi bose ngo ni abajenosideri bigomba gucika, bigomba gucika. Gufata umunyarwanda wese ngo kuko mutavuganye rumwe ukamwita ikintu ukamushyiraho intuza, turabizi n'umuco wa dictatorship. Ariko se barashaka kumva ngo abanyarwanda bose koko bemera muri dictatorship, bayemereramo? Nibahaguruka, kuko bano bantu turimo kuvuga ni abantu ba gisirikare, nibahaguruka ari abasirikare bagera mu 2000 bakavuga ngo no, abantu nimubarekure, barashaka kumva ngo Kagame yakwica abasirikare bose 2000. So bahaguruke bakora uko bashoboye babigira, ariko nkuko bivuze n'umuryango tuwusabe, madamu wa Tom n'abana ba Tom, abana ba Rusagara, bahaguruke baridinge iyi drive yo kuvuga ngo bano Tom na Rusagara barenganurwe, kandi babikoze bakabikora neza bazabona support mbere na mbere y'abanyarwanda, ikindi bazabona support ya international community nkuko wabivuze y'aba Congress. Mukobwa Rusagara yagiyeyo basimpatizinga nawe, y'aba UN, UN nuza iyo bavuze UN human rights, human rights human human rights bayitiki nibagizina rya Human Rights Council. Exactly, yadikarenze ko ari abantu b'inzirakarengane, prisoners of conscience. So igihe kirageze rero ko abantu bahaguruka bakabwira Kagame, noneho pressure ikava mu banyarwanda muri twebwe, ikava mu bantu ba FPR ubwabo, ikava muri ba bantu batangiye FPR, bagasaba yuko abantu bari kurwa, hanyuma bamara kurekurwa tukongeraho noneho n'abandi n'abandi n'abandi, abanyarwanda bose bagatangira kwiga yuko mushyize hamwe na Kagame yajya ku murongo, yabya ku murongo. Ariko kicica iyo uhishira umurozi n'umugani w'abanyarwanda akakumaraho abana, niba daguruka ngo tuvuge amabi Kagame arimo gukora, tugaragaza ibimenyetso yuko hari abantu barimo kurengana, Kagame azatumaraho abana. Wavuze ibintu bya Sengati, Major Sengati, kuba ari bazi Major Sengati n'akazi yakoraga n'ibyo yakoraga, nta muntu utavuga ati bamuhoye iki, ariko yari open secret. Sengati yishwe kuri ku mategeko ya Kabarebe. Kabarebe bamuzize iki? Ko Sengati bamutumaga ngo ajye South Africa ajye kwica General Kayumba na Colonel Karegeya. Sengati aravuga toya, ibyo bintu ntabwo nabishobora, yari yavuye mu gisirikare, kuko bazi ngo yamaze kubimenya nta kundi bagombaga kumwica. Baravuga bati wenda yababwiye cyangwa se azabivuga, baramwica ku mugaragaro. Iba koko ari ukuri koko iba Tom yarabivuze, nibyo turimo gusa n'abandi babivuge, Tom arafungirwa iki? Kandi bive hejuru kuri bakazura kumanuka kuzagera kuri ba muganga baraka muganga kuzagera kuri bose, buri musirikare wese avuga ati no, abantu barimo kurengana bagomba kurekurwa. Ntabwo umuntu ashobora kuzirwa kuko yatekereje bitandukanye n'uko ugira, ntabwo turi amamashini, abantu ni abantu. Kandi umuntu yamaze kuba ofisa rero abatakiri nka kwa kundi agenda apfa kumira bunguri, agomba gutanga ibitekerezo nk'uko abyumva, as long as atagiye kumuzindara ngo ajye gutera mitini, which they didn't, assuming ngo byarabaye, ariko nabyo baravuga ngo ntabwo byabaye. So ndashimangira muri yawe abanyarwanda bose, ariko particularly
ababanye na bano bantu bazi ibigwi by'abano bantu kuri rugamba rwacyuye impunzi za mbere. Impunzi za mbere ndavuga twebwe mu Rwanda, bahaguruke tubavuganire nk'uko bishoboka uko ariko kose. Imiryango yabo ihaguruke ibavuganire nk'uko bishoboka uko ariko kose, kuko njye amakuru mfite bavuga yuko nta muntu banabona, nta ubasura, nta umenya ibibariho. It is crazy. Ni ibintu biteye isoni, ni ibintu bibabaje. Ariko noneho specifically njyewe kambwire Kagame ntabwo nawe Kagame message. Kagame mubwire yaravutse avukana na bagenzi be, arabyaye, none afite n'abuzukuru. Numvise mwabonye abwira umwana we muzukuru ngo I love you. Uko yabwiye umwuzukuru ngo I love you, niko na General Frank Rusagara yakwifuje ngo abwire abuzukuru be ngo I love you. Niko nawe yakwifuje ngo agire iki? Ari mu zabukuru bwe, yari yaramaze kuba retired. Please Kagame, rekura Tom, kuko uyu mwana yakurinze neza. Ndamwita umwana nubwo ari umugabo, yakurinze neza, arakubaha. Igihe kirageze yuko uvuga uti you know what, reka murekure nkuko yabikoze ejo bundi, nubwo byavuye mu isoni nyinshi cyane, akarekura Paul Rusesabagina yari yarenganyije, akarekura Basankara yari nabo yari yarenganyije, n'abandi bose bari hamwe akabarekura, n'aba ngaba bakwiriye kubarekura, akarekura na Deo Mushahidi, hanyuma n'abandi bafungiye ubusa. Igihe kirageze yuko Kagame agomba gutangira kwitunganya, ategura ibiganiro bikomeye hamwe na agomba kugirana n'Abanyarwanda. Twamusabye hashize imyaka itanu, ariko n'ubu turacyabimusaba abitegure, hanyuma narangiza atangire agende buhoro buhoro, aveho neza nk'uko nabivuze Moi yavuyeho. Abanyakenya baramubabariye kuko yemeye ati reka mvuganire, aveho neza nk'uko Dos Santos yavuyeho akaba yarashaje neza, hanyuma n'abandi nk'uko hano muri Northern Ireland last Friday, Good Friday, bibukaga imyaka 25 bamaze bari mu mahoro. Ntabwo ari shyashya, ariko nibura bari mu mahoro. Nicyo cyari cyazanye Biden. Ndasohereza kuri bino bintu, hari speech ya Biden akurikiye, mpikingamo ibintu bikomeye cyane. Ambwira yavugaga kuri ibintu byerekeye guharanira akarengane, yuko ari ibintu biri muri DNA yabo nk'aba Irish. Atugomba kubabarira kugira ngo ushobore kubona amahoro. Amahoro ni ikintu gikomeye cyane, kugira ngo ibintu byose nibyo shingiro rya buri kintu cyose. So natwe Abanyarwanda na Kagame agomba kubanza kiyakira amahoro, kiya amahoro, yarangiza agashobora kubona iryo terambere. Arimo kuvuga ngo arimo kubwira Abanyarwanda nubwo ari terambere ari rye, ariko noneho agafunguka agabana amahoro. Ariko ikintu gikuru yaravuze ngo dignity for everybody, dignity ya buri muntu. Nange ndasaba Abanyarwanda, buri munyarwanda agire dignity. Aribyo Bwana Maitre Rusagara natangiriyeho mbwira uwavugaga nti buri munyarwanda urengana, tugomba kumuvugira, niyo dignity ya buri munyarwanda, nta vangura. Icya kabiri ni uguha abanyarwanda icyizere, possibility yuko nimuhaguruka mukavuga, abanyarwanda bose bazafungurwa bafungiye ubusa. Ariko ni impinduka mu gihugu cyacu izaba, we must have this belief yuko bishoboka, tugatsinda ubwoba. Ikindi kintu yavuze muri speech yakoze cyantacinzeho cyane, ni ukugira faith, the power of faith, kugira faith muri future nziza y'u Rwanda. Kuko iyo umaze kugira faith muri future nziza y'u Rwanda, future izazira aka karengane tumaze imyaka irenga ijana cyangwa zingahe kuva abatubwira kuva igihe cy'ubwami nabwo harimo akarengane, natwe tugatangira kuba a civilized nation iri democratic, ifite ibiki, tukagira faith iko bishoboka, tukabishyiramo ubwenge twese nk'abanyarwanda,
byanze bikunze bino bintu bizashoboka ariko tugomba kubanza kugira iyo faith tukumva yuko tubyizereramo hanyuma tukamenya yuko biri possible byashoboka faith na possibility no kuba tuzi yuko ngo byose ukumva uri ufite ikindi yavuze cy'ingenzi cyane numva na sharing n'abanyarwanda ni ukuba nostalgic about the future kumva uvuga uti u Rwanda rushya nk'ubu twebwe muri Abanyarwanda twumva u Rwanda rushya ari u Rwanda ruri exciting ari u Rwanda aho buri muntu azaba ari free yisanzura abanyarwanda bose bari hamwe hanyuma hari n'amahoro kubitekereza ukaguma ubitekereza ukaguma ubyifuza ukaguma ubyizera ufite iyo faith muri byo byanze bikunze bizakunda so banyarwanda twavuga byinshi kuri bano bagabo babiri ariko ni bara representing n'abandi benshi cyane bwana bwana comrade Inyasi nje nuko nzi yuko ngo na Ndahiro numvise bambwira Ndahiro Manuel nawe ngo babafunga basubizamo bafunga basubizamo abo ugiye gutabariza ni benshi ariko nibara specifying kuri aba ngaba n'abandi tuzagenda tubavuga ariko n'abandi banyarwanda benshi benshi cyane ntagira uwumva ngo turimo kuvugira aba gusa turavugira aba ngaba kugira ngo dukangurire abandi bagenzi babo baza kumva amahomvu yakabaye bavuga ngo umuntu wakoze ikintu watumye u Rwanda rwananiwe byagize umuntu wagize aba bagabo babigizemo uruhare aba bagabo babigizemo uruhare kuva mu itangiriro kugera aho u Rwanda rwageze aho rugera